Uyu munsi reka turebere hamwe urutonde rw'amazina 40, amazina y'abakobwa ndetse n'abahungu, ariko amazina agezweho kandi atarasakara cyane. Kaduhere ku mazina wakwita umwana w'umukobwa, nyuma turakurikizaho amazina wakwita umwana w'umuhungu. Ku mwanya wa 20 dufite izina Bhavani, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye utanga ubuzima, Bhavani. Naho ku mwanya wa 19 dufite izina Moira, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umukundwa, rishobora no gusobanura igeno, Moira. Dukomereje ku mwanya wa 18 aho tubona izina Marka, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umwamikazi, Marka. Ku mwanya wa 17 dufite izina Mina, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye urukundo, Mina. Naho ku mwanya wa 16 dufite izina Serida, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye ijuru, Serida. Dukomereje ku mwanya wa 15 aho tubona izina Bodika, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye ubumenyi cyangwa se ubwenge, Bodika. Ku mwanya wa 14 hari izina Barira, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ibiryohereye, ryanasobanura ushimishije, Barira. Ku mwanya wa 13 dufite izina Erikana, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Imana yaremye cyangwa se uwaremwe n'Imana, Erikana. Ku mwanya wa 12 dufite izina Merna, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Cyongereza, rishobora no gukomoka muri Irani, rikaba risobanuye umukundwa, ryanasobanura uw'amahoro, Merna. Ku mwanya wa 11 dufite izina Edwana, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye inshuti y'umutunzi, Edwana. Kadukomereze ku mwanya wa 10 ku rutonde rw'amazina y'abana b'abakobwa, amazina agezweho. Ku mwanya wa 10 dufite izina Adana, ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Afurika mu Baswahili, rikaba risobanuye umukobwa wa papa we, Adana. Ku mwanya wa 9 dufite izina Liona, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umwamikazi, Liona. Kadukomereze ku mwanya wa 8 aho tubona izina Brin, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye urabagirana, ryanasobanura uhumura neza, Brin. Naho ku mwanya wa 7 dufite izina Devaki, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye uw'Imana cyangwa se uwa Nyagasani, Devaki. Ku mwanya wa 6 hari izina Laye, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye urabagirana, Laye. Ku mwanya wa 5 dufite izina Kari, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, ryakomoka no mu Balatini, rikaba risobanuye umwiza cyane, Kari. Dukomereje ku mwanya wa 4 aho tubona izina Nidia, ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Esipanye, ryakomoka no mu Bugiriki, rikaba risobanuye umunyembabazi, Nidia. Ku mwanya wa 3 hari izina Dila, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rishobora no gukomoka muri Turukiya, rikaba risobanuye umutima, rishobora no gusobanura ukesha umutima, Dila. Ku mwanya wa 2 dufite izina Koemi, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye umunezero muto, ryanasobanura kumwenyura, Koemi. Ku mwanya wa 1 ari naho dusoreje urutonde rw'amazina y'abana b'abakobwa, amazina agezweho. Ku mwanya wa 1 dufite izina Donella, ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye umukobwa, Donella. Kadukomereze ku mazina agezweho wakwita umwana w'umuhungu. Ku mwanya wa 20 dufite izina Asta cyangwa se Aster, ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa. Rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye inyenyeri, Astère. Ku mwanya wa 19 dufite izina Gedi, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye intwari ikomeye, Gedi. Ku mwanya wa 18 dufite izina Miva, ni izina ry'abahungu, gusa rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ibyiringiro, Miva. Ku mwanya wa 17 dufite izina Jiran, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irani, ryanakomoka mu Barabu, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ufite umutima ukomeye, Jiran. Ku mwanya wa 16 hari izina Siven, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Norvège, rikaba risobanuye umuhungu muto cyangwa se umugabo muto, Siven. Ku mwanya wa 15 hari izina Riko, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, ryanakomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye umutunzi cyangwa se umunyembaraga, Riko. Ku mwanya wa 14 dufite izina Malo, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Hawaii aho risobanuye umutsinzi, ryanakomoka muri Irani aho ryasobanura igikomangoma, Malo. Ku mwanya wa 13 dufite izina Valu, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini ku izina Val, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura gukomera, Valu. Ku mwanya wa 12 dufite izina Reina, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Norvège, rikaba risobanuye umurwanyi, Reina. Ku mwanya wa 11 dufite izina Mivan, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umucyo, Mivan. Dukomereje ku mwanya wa 10 ku rutonde rw'amazina wakwita abana b'abahungu, amazina agezweho. Ku mwanya wa 10 dufite izina Edwin, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umugisha, ryanasobanura inshuti y'umutunzi, Edwin. Ku mwanya wa cyenda hari izina Jairo, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Esipanye, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye izina ryera, Jairo. Ku mwanya wa munani hari izina Janus, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye amarembo y'ijuru, Janus. Ku mwanya wa karindwi dufite izina Keiji, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye utegekana ubushishozi, Keiji. Kadukomereze ku mwanya wa gatandatu aho tubona izina Akeno, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye umucyo, Akeno. Naho ku mwanya wa gatanu dufite izina Abisha, ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo data ni impano, Abisha. Ku mwanya wa kane hari izina Santo, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye kwera cyangwa se gutungana, Santo. Ku mwanya wa gatatu tugana ku musozo turabona izina Donte, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Butaliyani, ryanakomoka mu Balatini, rikaba risobanuye kwihangana, Donte. Ku mwanya wa kabiri dufite izina Craig, ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Scotland, rikaba risobanuye urutare, Craig. Naho ku mwanya wa mbere, ari naho dusoreje urutonde rwacu rw'amazina y'abana b'abahungu ndetse n'amazina y'abana b'abakobwa, ariko amazina agezweho, ku mwanya wa mbere dufite izina Habin, ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye indwanyi nto y'umucyo, Habin. Wakoze cyane kubana natwe, ntuzacikwe na video ikurikira.